undeva ministri înghăvătat. Vă vă mogute. Că mere curi e vod. E vod de mărămuz. Minister of State, el Minister of State of Justice. Ariko cyo nshaka kubavugira nkabasobanura nibyo. Ibintu tudakora tutuzuza dushinzwe. Impamvu yabyo ya mbere ni imwe. Ni imico mibi. Abantu bafite imico mibi gusa bakagira imico mibi bafite ubumenyi bafite inshingano bafite hari iby'ubundi bagira batya bagakora neza rimwe ariko imico mibi yanyu kandi isa nkaho iri mu bantu benshi ntabwo iri mu bantu bake imico mibi igatuma mudakora ibyo mukwiye kuba mukora mwasezeranye n'uko uba mwakora Ivod, Minister of State, wa Justice. Aragiye in a public place. Asanze abantu b'umutekano bari ku kazi. Cyambere. Imodoka ye agenda ipareka ahantu abantu bada parking. Agaragara azi ngo ntabwo bahashyira imodoka agenda bariho yishyira cya kabiri hari checkpoint I suppose abantu bose banyura muri iyo checkpoint kugira ngo bajye mu nyubako yajyagamo ahisemo kunyura iruhande anyura ahatanyurwa uba bariyo nzira akoresha umwana w'umukobwa amubonye wari uri ku checkpoint ushinzwe iby'umutekano aramukurikirana aramwegera anamubwira neza aramubwira atari ko ati aho hantu nyuze ntabwo ariho abantu banyura icya mbere parking icya kabiri uranyura ahatariho abantu bose banyura hano ni umutekano wa buri wese kuki wowe utanyura aho abandi banyura undi nta n'ikindi yashubije ukubita umwana w'umukobwa yikubita hasi ari barangura nicyo gisubizo cya minisitiri yahaye uwo mwana ariko ntabwo ari bwo bwa mbere si ubwa kabiri niko asanzwe abigenza niko asanzwe abigenza kandi bamwe muri mwe murabizi mwarabibonaga muraceceka ku rundi ruhande nimwe mwasa n'abana mweretse ko ariko ashatse yakwikorera nk'ibyo ngibyo mwabyemereye iki mwemeraga mwabonaga abantu bari hano babibonaga ubona minisitiri akora ibyo bintu mu public mugaceceka ntimugire uwo mubwira kugeza igihe kubise umwana akamugarika hasi umwana uri ku kazi ke ubwo mumva muri bantu ki niba mudafite imico mibi naho bibereye ku bantu bamwe birasanzwe minister afite uburenganzira bwo gukora ibintu nk'ibyo wamugira ute bwo kugeza igihe nzabimenyera akaba ariyo ukurikirana nkabwira prime minister ariko prime minister wabyumvise ibi ngibi ati nabyumvise minister wa justice mwabyumvise abandi hanyuma se byagenze gute ubwo kuri ibyo ubundi twakomeza
kubera ko wabikoze ari ministre ufite uburenganzira ministre nta umukoraho abo nuko nabitindaho kuko nta nagaciro bifite kubitindaho. Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwese mwa mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa n'izo gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. Ari nako kandi mboneraho gukomeza kubifuriza weekend nziza. Twihuse cyane rero na makuru mu by'ukuri ku munsi w'ejo yiriwacicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, ndetse ni n'amakuru yatumye benshi mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bacika urundogoro, dore ko iyi nkuru yari yabaye ikimomo itakiriwe kimwe kuri buri ruhande. Benshi byarabashimishije kuba Uwizeyimana Evode yarasubijwe mu zindi nshingano ndetse zinakomeye, ariko abandi nabo ntago byigeze bibashimisha. Benshi rero bakomeje kugenda bavuga byinshi, ariko kandi na nyirubwite Evode Uwizeyimana akaba yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru ndetse nawe atangaza akari ku mutima we, akaba ari nayo makuru yo tugiye kuba tugarukaho gatanu kuri gatanu. Ariko kandi nkwibutsa ko usibye n'aya makuru ku rubungo bakomeje kubica bigacika ku mbuga nkoranyambaga avuga kuri Evode Uwizeyimana, tukugezaho n'andi makuru atandukanye aho twibanda cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, haba muri politiki, muri showbiz, siporo, ubumenyi, imyidagaduro n'andi makuru menshi utasanga handi. Yose rero ni amakuru tubagerezaho ku gihe. Mbibutsa ko gukomeza kubana natwe nabyo byoroshye cyane, ribo hasi handitse subscribe ni mu magambo atukura uhakande, ubundi gatanu kuri gatanu mujye mukomeza kubana natwe. Ntagutindiye rero, reka tugaruke kuri ano magambo akomeye cyane uwitwa Evode Uwizeyimana yatangaje. Ni nyuma yaho umukuru w'igihugu cy'u Rwanda agiye kumugirira icyizere gikomeye maze akamusubiza muri guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda. Yagize ati "Iyo mpindutse mpinduka by'iteka ryose." Uyu ni Uwizeyimana Evode avuga ku cyizere yongeye kugirirwa na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame maze akamushyira muri Sena. Uwizeyimana Evode aherutse kwegura ku mwanya w'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera, akaba rero yashimye icyizere yongeye kugirirwa n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame maze akamugira senateri. Mwibutse ko hari kuri uyu wa 16 kwakira 2020 nibwo byatangajwe ko Uwizeyimana Evode weguye ku mwanya w'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutabera, kubera rero guhohotera umugore yagiriwe icyizere cyo kwinjira muri Sena y'u Rwanda. Ni inkuru rero nk'uko nari nabibabwiye yakiriwe n'abantu mu buryo butandukanye, bamwe bagaragaza ko byari bikwiye ko yongera kugirirwa icyizere cyane ko nubwo yakoshereje uwo mudamu ko nawe yamusabye imbabazi, ariko abandi nabo bakagaragaza impungenge z'uko ashobora kuba ngo atarahindutse. Ni mu kiganiro yagiranye na RBA Uwizeyimana Evode yavuze ko yahindutse ndetse ko adakwiriye gukomeza kureberwa mu ndererwamo y'amakosa yakoze. Yagize ati "Buriya rero igisobanuro cy'umuntu ntabwo ari ikosa akora, nubwo gukora ikosa ari ikintu umuntu akwiye kuba atakangurira abantu kujya bisanga mu makosa atahubwa. Igisobanura abantu ni uburyo akosora ayo makosa, nk'uko mubivuga igihe cyo kwegura cyabayeho birashira. Ati ubu ngubu rero ibyo biri mu mateka yanjye." Ati "Umukuru w'igihugu rero uko muzi amateka ye ni umuyobozi w'abarira." Ati "Ngira ngo rero twagiye tugira amateka tukajya mu nzira itari yo, atariko nanone njyewe iyo mpindutse mpinduka by'iteka ryose, bimwe bita ngo ni ukuva ibuzimu ukajyibona." Ni mu gihe cyose yari amaze yeguye yavuze ko nta munsi n'umwe yigeze arakazwa no kuba nta zindi nshingano yahawe, ndetse ko yanakomeje gukurikirana gahunda zose z'igihugu. Evode yakomeje agira ati "Ni mu gihe cy'amezi 8 mvuye muri guverinoma sinigeze mbumurakare. Nakomeje gukurikirana gahunda za leta, nkurikirana umurongo igihugu kirimo kugenderamo, cyane cyane ko abantu kuri ubu ngubu bahise bajya no mu bihe bikomeye cyane by'icyorezo cya coronavirus, ariko rero narakurikiraga nk'abandi baturage b'abanyarwanda bose." Evode Uwizeyimana akomeza atangaza kuri ubu ngubu kagiye gukomeza atanga umusanzu we mu gukomeza kubaka urwamubyaye.
Uwizeyimana yavuze ko yiteguye gukoresha ubuhanga bwe n'ubunararibonye mu kuzuza neza inshingano nshya yahawe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ndetse akaba yasobanuye ko azi neza inshingano za Sena, cyane ko ngo ziteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda no mu itegeko ngenga rigenga Sena ryerekeranye n'imikorere yayo. Yakomeje agira ati ati inshingano nzizi neza kandi noneho nabwo ari z'umuntu akora wenyine, ni inshingano umuntu akorana n'abandi. Igikuru rero ni ugukorana n'abandi mukajya inama, kugisha inama aho biri ngombwa, ku buryo rero numva ko niteguye gutanga imbaraga zanjye zose, ubwenge bwose mfite n'ibindi. Navuga ngo ndi mu bantu bato bari muri Sena ugereranyije n'uko Sena wenda abantu basanzwe bayizi. Mwibutse ko ubwo Uwizeyimana Evode yagirwaga senateri yinjiye muri Sena n'abandi bantu batatu aribo Profeseri Dusingize Mungu Jean-Pierre, Kanziza Epiphany ndetse na Dr. Twahirwa Andri. Aba basenateri rero bakaba basimbuye Profeseri Karangwa Krize Roge, harimo Karimba ndetse harimo uwitwa Uwizeyimana Konsore ndetse na Margarete, bari barashyizweho na Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ni nyuma y'abandi. Ibi rero ni nabyo byatumye rero basoza manda nyuma ya bagenzi babo. Ngayo nguko rero, reka dukomereze no mu yandi makuru n'ubundi akomeje kuvugwa. Nk'ibisanzwe gatanu kuri gatanu mu kanya gato cyane, ngaruka nkomeza nkugezaho n'andi makuru atandukanye. Uje mu Rwanda urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rumaze gukatira bwana Isaac Munyakazi wahoze ari umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'Uburezi igihano cyo gufungwa imyaka 10 nyuma yuko urukiko rumuhamije ibyaha bya ruswa no gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite. Inkuru yakurikiranywe na Eric Bagirubusa i Kigali mu Rwanda. Ntibyatwaye umwanya munini umucamanza mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge asoma icyemezo ku rubanza ruregwamo bwana Isaac Munyakazi wahoze ari umunyamabanga wa leta ushinzwe amashuri abanza n'ayisumbuye ku byaha bya ruswa akurikiranyweho n'ubushinjacyaha byafashe byibura iminota ibarirwa muri 30. Abaregwa bwana Munyakazi na bwana Abudu Gahima ntibagaragaye mu rukiko, hagaragaye umushinjacyaha ubarega n'abari baje kumva urubanza rwabo. Bwana Isaac Munyakazi araregwa ko ubwo yari ministri muri Ministeri y'Uburezi yagize uruhare mu gutuma ishuri Good Harvest School rishyirwa mu myanya 10 ya mbere yatsinze neza mu gihugu, kubera ko bwana Buduga Hima nyiri iryo shuri ari inshuti ya Munyakazi. Munyakazi ashinjwa ko bwana Alphonse Sebaganwa ukora mu kigo cy'igihugu cy'uburezi REBU yamusabye gufasha inshuti ye nyuma gaha Sebaganwa 500,000 by'amafaranga nk'ishimwe, ariko agahita yashyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha REBU. Ubushinjacyaha buvuga ko ishuri Good Harvest School ryagombaga kuza ku mwanya w'143 mu gihugu hose, ryaje ku mwanya wa 9 mu bigo byatsinze neza ibizamini bya leta mu mwaka ushize. Hari n'imyanya y'abanyeshuri bagiye bashyirwa mu ba mbere mu gutsinda neza muri icyo kigo nk'uko bisobanurwa n'ubushinjacyaha. Ariko Gahima akavuga ko iby'ubushinjacyaha bumurega bitari ukuri, kuko ngo si ubwa mbere ikigo cy'ishuri cye cyari gitsinze neza, kuko ngo no mu myaka yabanje byajyaga bibaho. Urukiko rugasanga niba hari amakosa yakozwe mu gukosora ibizamini bya leta, ikigo cy'igihugu cy'uburezi REB aricyo gikwiye kubibazwa. Ariko nanone kuba ikigo cya Gahima byaragaragaye ko habayeho icyafatwa nko kwibeshya, bagasubiramo bagakosora bagahindura umwanya wa 9 cyari cyashyizweho, nyiracyakinumira ntatanga ikirego ngo avuge ko bamuharabikiye izina ry'ishuri rye, bivuze ko kuko nawe yemera ko atatsindishije neza. Kuguhurira mu modoka inshuro zirenze imwe n'ahandi hantu hiherereye hagati ya Sebaganwa, Munyakazi na Gahima, hagamijwe gufasha inshuti ya Munyakazi ishuri rye rikaza mu myanya 10 ya mbere mu bigo byatsinze neza, umucamanza yavuze ko byashimangirwa n'uko byarangiye Sebaganwa ahembwa 500,000 nka ruswa nk'uko yari yabyizejwe. Umucamanza yashimangiye ko umuntu wari ministri afite umwanya w'icyubahiro atari guhurira mu modoka n'abandi bantu bagira ibyo baganira, avuga ko yashoboraga gushaka ahandi hantu hiyubashye, ariko kubera kwanga amaso ya rubanda bahisemo guhurira hiherereye. Yemeje ko amafaranga 500,000 yafatiriwe koko, ariko ko atafatiriwe mu biganza bya Munyakazi n'ibya Gahima, ahubwo ko yafatiriwe mu biganza bya Sebaganwa ubwo yayashyikirizaga urwego rw'ubugenzacyaha REB. Aya mafaranga ubushinjacyaha buvuga ko Gahima yayashyize mu modoka ya Sebaganwa nk'igihembo ubwo bahuriraga mu nzu y'uburiro Nyarutarama ari batatu mu mujyi wa Kigali. Umucamanza yavuze ko bisaba guhuza ayo mafaranga n'ibindi biganiro byabanje hagati y'abaregwa n'umutangabuhamya Sebaganwa ubashinja.
yanzuye ko icyaha cyo gutanga indonke cyangwa ruswa cyakozwe na Gahima inshuti ye Munyakazi abizi kandi abishyigikiye ku cyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite. Urukiko rwavuze ko ibyakozwe mu ikosorwa ry'ibizamini byari mu nshingano z'ikigo cy'igihugu cy'uburezi REB. Yavuze ko nubwo icyo kigo cyigenga bidakuraho ko kiri mu maboko ya Ministeri y'uburezi bwana Munyakazi yategekaga. Munyakazi akavuga ko nta byaha yakoze kuko atari butanga amabwiriza ku kigo cyigenga. Umucamanza yavuze ko kuri iki cyaha bwana Munyakazi atahanwa nk'agatozi ahubwo ko yahanwa nk'icyitso. Yavuze ko kuri Gahima ahamwa n'icyaha cyo gutanga indonke ariko byagera ku gutanga ihazabu ikikuba inshuro eshatu y'ikiragerwa. Yavuze kandi ko kubireba Minisitiri Munyakazi ubushinjacyaha bwamureze bunamusabira ibihano nk'aho akurikiranyweho icyaha kimwe nyamara ngo yarakoze ibyaha bibiri bitandukanye. Mu busabe bw'ubushinjacyaha bwari bwifuje ko Munyakazi yahanishwa gufunga imyaka irindwi muri gereza no gutanga ihazabu ingana na miliyoni eshanu z'amafaranga, naho inshuti ye Gahima yari yasabiwe gufunga imyaka itanu n'ihazabu y'amafaranga miliyoni ebyiri. Nyuma yo kubahamya ibyaha umucamanza yavuze ko bwana Isaac Munyakazi yakoze ibyaha bigize impurane mbonezamugambi. Yategetse ko uwari ministri muri Ministeri y'uburezi ahanishwa gufunga imyaka icumi muri gereza no gutanga ihazabu ingana na miliyoni icumi z'amafaranga y'u Rwanda. Kubireba Buduga Hima umucamanza yamuhanishije gufunga imyaka itanu yari yanasabiwe n'ubushinjacyaha n'ihazabu ingana na miliyoni imwe n'igice z'amafaranga. Kuri aba bombi urukiko rwategetse ko bazafatanya kwishyura igarama y'urubanza. Nyuma y'iki cyemezo ijwi rya Amerika yavuganye na Maître Napoléon Chouaïbou wunganira bwana Munyakazi yemeza ko nibamara kubona kopi y'inca rubanza bazahita bajuririra iki cyemezo cy'urukiko kuko kitabanyuze. Kujurira bye ni ngombwa tumba kujurira iki cyemezo ngo tujye kureba kopi isohoke tuyisesengure noneho tuyijurize. Murateganya kuzayibona ryari mukahita mujurira? Kopi urumva ni umucamanza niwe itanga, ntawakubwira ngo uraboneka none cyangwa ejo, ariko igihe cyose uzabonekera tuzaba dutegura ubujurire. Niba ufite kopi urubanza niho uvuga ngo icyemezo yagifashe muri ubu buryo yashingiye ku ngingo izi n'izi n'izi, twe turanenga ibi n'ibi n'ibi, kopi nimara kuboneka tuzicara tuyisesengure. Bwana Isaac Munyakazi mu ntangiriro z'uyu mwaka nibwo yatanze ibaruwa y'ubwegure bwe ku mwanya yari afite muri guverinoma ku mpamvu yisize bwite. Gusa mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka mu nama ngarukamwaka y'umwiherero ibera igabiro mu kigo cya gisirikare umukuru w'u Rwanda Paul Kagame yamugarutseho mu bandi bategetsi batitwaye neza, anavuga ko by'umwihariko kuri we yafatiwe mu cyuho yakira ruswa y'amafaranga ibihumbi magana atanu. Ariko mu rukiko yarezwe kuba icyitso cy'abatanze cyangwa bakiriye ruswa no gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite. Nakwibutsa ko abaregwa bombi baburanaga bidegembya. Umunsi w'ubujurire ku baregwa nturamenyekana, ariko amategeko ateganya ko batagomba kurenza ukwezi batarajurira. Bagira ubusa ijwi rya Amerika i Kigali.